Chuti namwe vana mwese rano kuri Studio Umutware nongeye kubasuhuza. Nigiye we singera nkabo bikorwa Freeman turi kuganira muri uyu mwanya. Kamangira ngo mwese mbahe ikaze neza na kuri Studio Umutware kandi mbifuriza kugira amahoro y'Imana. Kuri mwebwe mukihaza kunshuro ya mbere ndagira ngo mbabwire nti murakaza neza. Kandi mwibuke no kwiyandikisha mukande ahasi handitse subscribe, share, follow ndetse n'inzogera. Kubera iki? Kugira ngo igihe cyose tumaze gusohora ibindi biganiro bishyashya cyangwa se turi kuganira en direct cyangwa se live mujye muhita mubenya ko turi kuganira muze dusangire ijambo kandi agira ngo mbabwire nti kuri mwebwe mutabimenyereye namwe mwese mumaze kubimenyera igihe cyose mumbona hano imbere ya kamera kuri televiziyo cyangwa se ndi inyuma ya kamera nje ndukuri nje ndurukundo kandi nje n'icyizere Kamangira ngo ibingi mubikoreshe nk'umunzane mupima ibintu byose tuganira namwe ubumenye tubaza information zose dusangira namwe ibyo mubona bidafite ishingiro mudukosore muducyahe kumugaragaro kuko ntago turabere dushobora gukora makosa kandi nanone ibyo mubona byose turi gukora neza kandi biri kubongerera agaciro bibongerere byiza mufite mudushyigikire ntago tubyangana gatoya Kubwo rero uyu munsi nta kindi turi kuganira tujye kuganira usibye Burundi ndetse na inauguration nshyashya cyangwa se ikirwa rya Perezida mushyashya Perezida Evariste Ndayishimiye kuri mwebwe rero mwese mutakurikiranye iriya gahunda yabaye gahunda nziza cyane ndagira ngo rwose dushimire abarundi kumugaragaro kandi dushimire na nyakubahwa Perezida mushyashya w'u Burundi Evariste Ndayishimiye kubw'imirimo mishyashya amaze guhabwa y'ubuyobozi bw'igihugu cy'u Burundi bavandimwe nta kintu na kimwe cyanshimishije nko kubona ukuntu biriya birori byagenze ariko kubw'umwihariko hari ikintu cyabaye uyu munsi ntari narabonye ntari narigeze mbona mu bandi ba perezida hose ku isi muri iyi myaka mike yamaze ndiho mutifiri ibyo ni ibiki nimba mwitegereje Perezida Ndayishimiye yatangiye imihango ari ku mavi ari gusenga yagiye ku mavi iminota itatu yose ari mu masengesho bari kumusengera ari ku mavi nta narimwe nigeze mbona mu perezida numwe mbere yuko afata ubutegetsi apfukamira abaturage hasi apfukamira Imana akayiramya akayishima kubw'iyo mirimo muri iyi myaka yose ndi hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabonye abaperezida nibura bane bajya ku butegetsi nta n'umwe muri bo nigeze mbona abanza ngo apfukame ashime Imana abanza apfukamira abaturage ahabwa ubwo buyobozi ahabwa izo mbaraga n'uruhushya rwo kubayobora yemwe no mu Rwanda nta narimwe nigeze mbona umuperezida n'umwe muri bake twabonyeyo utangira ari ku mavi apfukamye ashimira Imana anashimira n'abaturage so Barundi bavandimwe n'ukuri pepepe turabashima Uru ni urugero rwiza mwaduhaye nk'abana b'ibi bihugu bya Afurika. Uru ni urugero rwiza muri guha abandi bayobozi bo muri Afurika ndetse no ku isi hose. Ariko nzi nuko na sekibi nawe agiye kubirwanya. Ariko ntabwo bazadushobora. Kuko abashaka ibyiza n'abashaka amahoro y'ibihugu byacu turi benshi. So rubyiruko rero cyane mwebwe rubyiruko rw'i Burundi uyu munsi mwatangiye chapitre nshyashya y'ubuzima bwanyu mu gihugu mwatangiye umurongo mushyashya w'igihugu cyanyu ndabashishikariza
mwese rubyiruko kugira ngo mwite kumenya ku miyoborere y'igihugu cyanyu. Mumenye itegeko nshinga ry'igihugu cyanyu icyo ribavugaho, kubera ko muri bene igihugu. Rubyiruko, muri bene igihugu, ibi bintu twabonye n'amaso yacu ni mwebwe mugomba kubikomeza ejo hazaza. Ubuyobozi ni ubwanyu muri bene igihugu. Mugomba gufasha Perezida Mushyashya Ndayishimiye kuyobora igihugu, ntago ari uzayobora Uburundi bwose wenyine. Mugomba kumenya icyo amategeko basaba nka bene igihugu, mukabimufashamo. Nishimye cyane uyu munsi ni mu mateka akomeye igihugu cyanyu cy'u Burundi uyu munsi cyanditse, aho umuperezida w'igihugu ajyaho kumugaragaro yatowe n'abaturage mwamwishyiriyeho, akaza akabapfukamira, mukamuha uruhushya, mukamuha ubuyobozi, mukamuha imbaraga. Nta namwe twigeze tubibona. Ibi ni iby'agaciro, young people, rubyiruko, ni agaciro gakomeye. Mugomba kubikomeza, mugomba kubaha imbaraga, ntagire ubasenyera igihugu. Muri imyaka irenga 20 tumaze gukura, igihe cyose twumvaga ko habaye amatora y'umukuru w'igihugu, twese twagiraga ubwoba, kubera ko twabonye abaperezida benshi cyane cyane aho ngaho i Burundi bishwe itwa rubozo kubera ubutegetsi. None kubona uyu munsi mwagiye ku mugaragaro mukimika umuperezida Mushyashya mu mahoro, nta maraso amenetse. Rubyiruko, ni iby'agaciro cyane. So ndagira ngo rwose mbashimire banya mwebwe bene igihugu Barundi, kubw'uyu munsi mwaduhaye, umunsi ukomeye mu mateka yanyu, mu mateka ya Afurika no mu mateka y'isi. Ndagira ngo kandi mbashimire uburyo muri kwitwara muri iki kintu bise icyorezo cya COVID. Ni igihugu cyanyu no muri Tanzania muri kwifatira umurongo wanyu, umurongo udaturutse muri Amerika, umurongo udaturutse mu Bongereza, umurongo udaturutse mu Bafaransa cyangwa se Abashinwa cyangwa se Abarusiya, yuko mugomba kwicungira gahunda zanyu. Iki kigo mpuzamahanga cyita ku buzima, aricyo mu Cyongereza bita World Health Organization, tuzi neza ko kiri kuyobora ibindi bihugu. Imibare mikeya y'iki cyorezo, icyitwa icyorezo, umuntu yakwibaza ati ni ukubera iki mwebwe bitayogoje? Ni ukubera ubushishozi mufite. Ni iby'agaciro. Ibihugu bindi by'Abanyafurika byagombye kubareberaho bikibaza impamvu mu gihugu cyanyu mutakeneye utudupfukamunwa, mudakeneye gukubita abaturage, mudakeneye kujya mu mikwabo, mudakeneye kugira ngo muvutswe ubuzima bwanyu bwa buri munsi mwari mumenyereye, mudakeneye kuguma mu rugo ngo murye ubusa. Ibi ni ibintu bikomeye muri gukorera igihugu, kandi izera ko abandi bavandimwe bacu hirya no hino muri Afurika no ku isi bari kureberaho, kubera ko dukeneye guhagarika gukurikiza amabwiriza y'ibindi bihugu, kubera ko ari bo bari kuduha amafaranga, ari bo bari kuyobora icyo tugomba gukoresha inguzanyo.
mwebwe abarundi mwarabyanze ibi ni iby'agaciro kandi nagira ngo nshicikarize n'abandi baturage bavandimwe bose bumva ururimi ndi kuvuga mukurikiranire hafi imiyoborere y'ibihugu byanyu mumenye yuko ubuyobozi ni ubwanyu muri abene gihugu mumenye ingamba mugomba gufata nk'abene gihugu ntizibe ingamba ziturutse hanze mu bindi bihugu kubera ko mufiteho mwashyizweho ingwate y'amafaranga kubera ko amafaranga ari guturuka hanze bakanababwira icyo agomba gukoreshwa kubw'ibyo rero ndagira ngo nongere mbashimire abarundi kubw'umunsi mwiza mwaduhaye mwimika Perezida Mushyashya Perezida nyiricyubahiro Ndayishimiye uburyo mwabikoze nta maraso amenetse mwabikoze mu bwitonzi no mu bushishozi kandi twongere tumwibuke na famiye cyangwa se umuryango wa nyakwigendera Perezida Pierre Nkurunziza kubwo bwitware bagize bafasha mwebwe b'Abarundi kuba mwageze aho muri uyu munsi mu Kinyarwanda baravuga ngo nta byera ngo de no gukomeza kubakira aho yarangirije ibitagenda neza mu binononsore bigende neza mukomereza aho ngaho mutere imbere nk'abavandimwe munafashe n'ibindi bihugu uko mubishoboye mudufashe twese natwe turabaha amaboko uko twifashije turabakunda cyane bavandimwe mukomereze aho kandi mukomeze kwibuka ko muri abene gihugu ibi byose biri gukorwa ni ibyanyu mugomba kumenya uko mugomba kwiyobora mugomba kumenya amategeko n'itegeko nshinga mugomba gukurikiza mukanamenya yuko ni ibyanyu mwese nk'abarundi ntago ari iby'agatsiko gusa kandi mumaze gukura biri kugaragara mu bikorwa ntago biri ku magambo gusa kubw'ibyo rero ndagira ngo mbashimire bavandimwe bo mu gihugu cy'u Burundi kubw'uyu munsi mwiza mwaduhaye kandi uyu ni umwaka mushya n'ibihe bishyashya mugezemo muyobore igihugu cyanyu mu byiza ibitari byiza mubihindure mu binononsore bikomeze kurushaho kumerera neza kandi binanonogere mwebwe b'Abarundi aho muri hose ku isi kubw'ibyo rero ndagira ngo mbashimire mwese kumwebwe mwese mu kihaza aka kanya ku nshuro ya mbere kuri Studio Umutware ndagira ngo mwongere mbahe ikaze neza kandi mbibutse nti mwibuke kwiyandikisha mukande subscribe hano hasi handitse subscribe share follow ndetse n'iriyanzogera kugira ngo dukomeze guhuza ibitekerezo kandi dusangire ijambo yari jyewe singira nk'abo bikorwa Freeman hano kuri Studio Umutware mugire umunsi mwiza mwese abagiye kurya mugire ijoro ryiza mwebwe mukiri kumanywe mukomeze mugire umunsi mwiza naho ubutaha.